Kwa Beti. Rubunda ku mazi iryamye kwa Beti. Ahubwo nanjye ndaza kwiyizira. Oya, niwe tujyane urebe ho bari aka kanya. Ubu igikorwa gishobora kuba cyaratangiye, bameze nabi. Oya, ahubwo nimundeke, nimundeke, nimundeke. Uretse taza kurwana hano. Rwose uri kumwe n'umugabo wanjye mu nzu. Akuri n'injiji wowe. Ubundi umuntu w'umugore urazwanganiza ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibiki? N'umugabo wawe. Ibiki? Nose wumvaga ko ntari bumujyane? Uwo nguwo ntabwo bamushyiramo ishaka kugira ngo Munyima noneho nagutanze. Ese ubundi Ukabana barakuzi kuri iyi. Muri amakirana mwebwe. Ari abagabo b'abandi. Namaze. Alo? Yego, muraho neza? Amakuru yacu ni meza. Namwe mwari muraho? Inaha akavura karagwa, nta kibazo. Twiriwe neza sipe. Muraho neza, Betty? Ndabona uri kuri phone. Yego. Komera. Uretse gato mbanze mvugane n'umushyitsi, ndabona mbonye umushyitsi. Mbonye amarembo arangaye, nanga kwirirwa nkomanga. Umeze ute? Umva, turaho. Wowe se wari umeze ute? Nta nubwo twari duherukanye. Ni akazi kenshi. Urebye neza neza abantu baragiye, twihugiyeho burundu. Iyi hari igihe umuntu aba afite byinshi aba arimo nko mu rugo, bikaba ngombwa ko wenda nyine ntaba ari bize ukuntu. Yego ko Mana yanjye, nanjye ndaho nyine, ibibazo mpa mbese ibibazo byarandenze. Ndabibona. Kuri hano wenyine se nta wundi muntu uhari? Reka, agiye inyuma hirya ahangaha, sinzi utuntu ari. Papa w'umwana ni nawe nashakaga. Umushaka rero nk'umuntu w'inshuti yanjye, nkagira ngo mubwire ugire inama Beti. Rero ubu nanjye ndaho uku nguku, mbona uku ibibazo byarandenze. Kumwe ntacyo ubaye se? Wahora n'iki nyine, ni kwa kurenzaho. Umugabo wanjye amaze iminsi tutameranye neza. Umva mbese, nta urabona, ndeba mpora mu kenda kamwe, nawe urabibona, nta kingurira agatenge, nta gakweto ke mperuka. Mbese ubu ibibazo biba byarandenze wa muntu. Nase mupfa iki? Njyewe mba mbona nta kintu munigise mupfa. Nyine umugabo wanjye niba yariboneye abandi bagore ntabyo nzi. Ubu rero njye nanjye kubera ko nta kimpahira, nta kingurira agatenge, urabibona nawe mpora mu mwenda umwe. Ubu namufungiye amazi n'umuriro, mva mu buriri mbese. Reka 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 reshwi. Ese ubwo ahubwo ibibazo byanyu numva byararenze n'umupaka, mukwiye gushaka nyine umuntu ubagira inama. Umva rero, nawe nk'umuntu w'inshuti yanjye gira inama nzabigenze. Sha nyine numva ibibazo byanyu pe, sha birakaze, biranakomeye. Niba wumva waramufungiye amazi n'umuriro mu buriri, ntacyo umukorera, ntaki, ubwo se urumva sha ibintu nyine byo kwicara umuntu mukaganira, mukavuga nyine uko bimeze, abantu bakabagira inama, eh? Ntabwo ari ibintu wahita uvuga ngo ugira umuntu inama gutyo bihite birangira. Urumva nawe nimba waramufungiye, nimba mu buriri nta kintu umukorera kandi ni inshingano zawe, ubwo nawe yararakaye birumvikana. Se ahubwo esipe sha twaganira byinshi, buriya hari n'ikintu henshi nari nje hano kinzanye ahanini nuko nibagiwe. Ahubwo se ari hehe? Namushakaga. Umva, nabonye akata hano inyuma, ntabwo nzi ibintu aba ahugiyemo hano inyuma, mbese kubona ntitube tuganira, mbese ibyanjye nawe ni akaga. Nose wamubwire se ko mushaka? Nze mukurebera. Mumbwirire, mumbwirire. Byahamye, hari umuntu ugushaka pe. Wari wanamwumvise? Wari wananyumvise ye. Baragushaka. Hano uri mu mirimo. Utuntu nibereyemo ahangaha inyuma, reka nze. Wagize umushyitsi ntiwambwira se? Kamera. Aho neza. Ese kugira ugize umushyitsi ntumbwire. Yari yabimbwiye. Twabaye tukiganiraho nyine. Mwaba mukiganira? Twari tuganiriyeho gatoya, ntabwo twaherukanaga. Bimeze neza ariko. Ni karibu. Nabishakaga sinzi. Wari uri kunshaka? Ese kabe ngiye. Yego. Reka nze numve ikintu uri kunshakira. Ndaje mu kanya gatoya. Muraho yemwe. Muraho. Amahoro amahoro. Ni amahoro. Komere cyane. Muraho neza. Nuko sha. Cyangwa sha. Komera cyane. Amahoro amahoro. Mwari muraho. Turaho. Hanyuma se. Yego ko mana yanjye ntabwo twaherukana. Umutware se. Bara. Ubwo raraho nawe by'iki gihe ntiwamenya. Wongeye kubera nyiri ingaragu ntabyo muri bomba. Rero turi twamubaza. None ashaka kumubaza. Umutware twamushakaga. Umutware rero yarari aha ngaha ariko hari agiye hano hirya kwa Betty gatoya. Sinzi ngo akantu Betty yamushakiraga amufasha ho gatoya. Akase acyari umwana bene akagenda. Wawe umupfu waba umupfu. Gute se kandi? Baramujyanye. Umugabo baramutiza. Iyo ufashe umugabo wawe ukavuga ati genda umugabo wawe kwa Betty. Kizacyumumura. Nanjye ndi kubona ntazi icyo umuntu w'umudamu ufite umugabo we bakundana bamaranye igihe kingana baragushukashuka bakagushushanya bakagushyira ku gipapuro nawe ukemera umutije. Umugabo kwa Betty. Rubunda ku mazi ryamye kwa Betty. Ahubwo nanjye ndaza kwiyizira. Oya niwe tujyane urebe ho bari. Cyangwa bikunda nta kureba batari kugira. Sha. Ahiye ubu ngubu do. Sigaho nibereye. Njyaga nza kwa makuru dore iki nicyo cyatumye nigumira ndi. Wowe niwe tugirane urebe. Noneho baragushushanyije utije umugabo. Ubu nanjye ejo bundi baza Gicecekere. Dore ngaha dore hano tubabonye binjira neza neza uko twabikubwiye. Wazibonye? Yewe. Kandi izo duhora Kuko bari mu nzu, siko banafunze. Yewe. Amina. Icyo ngiye. Aka kanya igikorwa gishobora kuba cyaratangiye. Bameze nabi. Oya ahubwo nimundeke. Nimundeke. Uretse ataza kurwana hano. Yewe Rero tuje kukwereka imari yawe ahiye. Imari ya zitira imari yanjye mfite amakuru. Umukobwa asakuza. Ijwi rya wowe. Vuga cyane. Umva Betty kingura. Kingura Betty. Kingura. Betty. Nurunda kuba kingura. Betty, ko mbona muri benshi hano byagenze bite? Waje urambwira ngo umugabo wanjye hari ikintu ushaka Unyima. Nanjye noneho Ikintu bashaka ko bagufasha ni iki kimaze umunsi wose? Ni iki kimaze umunsi wose? Natwe turi abantu di. Ujya gusenya ingo z'abandi dusize tukiri n'aho. Oya nsobanurira. Ni iki kimaze umunsi wose uri kumwe n'umugabo wanjye mu nzu? Akuri n'injiji we, ubundi umuntu w'umugore uraswanganiza ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibiki? Umugabo wawe. Ibiki? Nose wumvaga ko ntari bumujyane. Ibyo yagira nyine yabikoze. Nibyo byawe. Natubwiye ko byagenze. Tubwiye byagenze. Umuntu w'inshuti yanjye Umugore nizera. nta kagoryi. Umugore ngo yafungiwe umugabo mu burimi ngo nta kintu amumarira. Nta kintu amumarira. None se niba umugabo yaje akantakira Yego. akambwira uti nkorera ibi nabura kubikora. Mubwira asohoke. Mubwira asohoke. Mubwira asohoke. Arabizi neza ko ari ahangaha. Ahubwo mbone mwarenze mu Oya da. Bakiba kumenya Ndava hano njyanye umugabo wanjye. Mwese mbone. Ndanamubonye ariko Betty Mubonye se mubonye he? Mubonye he? Mujyane. Uwo nguwo ntabwo bamushyiramo ishaka kugira ngo. Unyima noneho nagutanze. Ese ubundi Abantu barakuzi kuri iyi Muramarikirana mwebwe. Ari abagabo b'abandi. Namaze. Ariko zituvugira. Si wanyimye se uboneka nkubwire. Hanyuma wasabye Ngiye kundira ko n'ubundi nanjye nyiri ingaragu. Ubundi ujya gusenya ingo z'abandi. Nawe wajya udukunda. Oya, mwese Nose ubundi tuzamufata. njye nanga n'ubugabo bugira amafoto sinabonaga muri kumwe n'uriya mugore. Simwe mwamuzanye hano. Ese wowe umugabo we Usigarane izi. Namaze niba mbese ntabwo ugomba kwigira mbese uzahora n'undi. Ntabwo ari uko batereta. Nimba munshaka muzaze munsange hano. Oya. Mbari rimwe kabere ko mwaje. Ndamuhariye. Mumvire. Ndamuhariye. Ndamuhariye. Yihereye waretse tukigirira. Mumvire iwanjye. Mumvire iwanjye mugire. Ndamuhariye. Njyewe ubugabo bugira amatiku ndabwanga ndabwanga. Muzaze bibaza.